Ugeze naho kuryamana n'umukozi. Nta soni. Yes. Umva ntabwo mfite umwanya w'indaya ngewe. Ntabwo nava muri uru rugo. Ngiye nguhe miliyoni ngiye wa salade. None kubera imitego waneze waninje. Gasheri nagukunze nkikubona. Agomba kuza ahita apfa. Ngwiki? Nanse sheri we kutisukira. Inzoga ni y'umugabo wanjye. Kuva namumenya niyo anywa. Ndashaka kumwambura icyubahiro cyose yari afite muri uru rugo. Nanse sheri, ibyo bintu bya stress n'umugabo wawe urabiterwa n'iki? Wongeye ko mpari nazi kumara wazarekanye nawe twigendera. Ntabwo nava muri uru rugo. Uru rugo ntabwo nduvemo nk'indaya. Ntabwo navamo. Ese ko numva ari ibibazo. Utorohewe wamureka. None se uzajya ubaho muri ubu buryo kubera iki kandi nanjye mpari? Genda umva byoroshye twakwigendera tukamusiga. Njyaheze. Ahubwo nafashe umwanzuro. Agomba kuza ahita apfa. Iki? Nibyo gupfa se birimo? Aya sheri. Ibintu byo gupfa wapi kabisa. None se waretse tukavana tukigendera kugira ngo umwice. Ibintu biroroshye we twakwivira twigendera ubundi agasigara. Hari ikindi se? Ntago nava muri uru rugo. None se urateganya ko ari inde uzamwica? Hari undi atari wowe. Wasaze cyangwa? Ngewe nica umuntu cyane. Jamais ntabwo bishoboka. Njye ntabwo nakora amaraso y'umuntu. Jamais ntabwo nabikora. Mwica se mwicira iki muhori? Ugomba kumwica. Nakareka njye ntabwo nakwica umuntu. Ntabwo namwica ntabwo nabikora. Sumva ibyo bintu ari byo. Hako ubundi ka nkubaza. Uririrwa wistressa n'uriya mugabo. Waretse tukigendera ko nta kibazo byagutwara. Njye twabana neza nta kibazo. Ntabwo nava muri rugo. Imitungo yose yayiyanditseho. Na mike yari isigaye yanditseho cya kigoryi cya gicucu ngo ni hasha. Wimunyibutsa ahubwo. None ngiye nzava aha ngaha nk'indaya. Rero ngewe nkubwiza ukuri pe, ngiye ntabwo nakwica umuntu. Ntabwo wamwica. Naguhakaniye pe, ntabwo namwica. Ntabwo nakora da. Si wakinishije amarangamutima yanjye. Ibi byose nabikoreraga wowe. Sawa. Guhera uyu munsi ntacyo nzongera kuvugana nawe. Ariko Shana dupfa iki koko? Mana Nyagasani mva nabonye passe nyinshi iriya yo yankuyemo. Kiriya kintu we. Urimo uravuga wa Solati uriya araje guhindurira ubuzima bebe. Akwitinya ko mu bashuti banjye bose mfite. Niwe kuki se ari we namuhaye? Akureba uriya mugabo ibi byose uri kubona no muri ino nzu niwe wabimpaye. Niwe umenyera stoke, niwe umenyera buri kimwe imisatsi. Uriya araje kwatse umva uvuge ati ni njyewe aguhindurira ubuzima. Shana. Sasa amazwi uri cyuki. Haguruka ingwemo kunyusire. Haza no kunyusire. Unyusire iki se? Izi terime zawe za buri munsi uzikura. Bimeze bite se? Fresh. Ahubwo si umwana. Ariko Sarase nawe nujya uhinduka. Dore mbese. Uyu ni umusitani yitwa Liza. Liza ikiba cyita cya Saraza ni igishuti cyanjye biraho. Sara twishimiye ko wabimenya. Ashante. Muzi Dani ari hehe? Undi? Dani? Ahubwo se Dani arabarizwa aha ngaha? Njye se Dani ndamuragira. Dani se aba aha ngaha? Dani uziko zanibe ibintu mukaza mukabimbaza ngo ngiye mbyishyure. Dani se abarizwa aha ngaha? Ubu kararyamye ndabizi. Aryama se aryama mu buriri n'ubwe. Ubwo ni uburiri bwanjye. Dani nawe uba ahubwo umva nkubwire. Igira hino nkubwire. Nanaguhamagara cyangwa ukaramuka umumboneye. Umva ejo bundi yarambabaje uvuze Dani ndibuka. Dani ejo bundi ngiye mwihamagarire atangira ambwire ngo mva ngo nta mwanya ngufitiye, ngo nta mwanya mfitiye ndaya kakanye se ngende ndaya. Ubu mpindutse indaya imbere ya Dani. Utazongera no kumbwira Dani ahubwo umbabarire. Nimunahura uzambwire, sibyo? Yari ibyo ngibyo rero. Kandi ikindi ntabwo abarizwa aha ni iwanjye ndayishyura. Ibintu bishobora birimo ikibazo. Cyo kibazo. Uyu ni umunsi wa kabiri. Telefone nticamo ntawe uzanu yagiye ubuse bya byaragenze gute. Bishobora birimo ikibazo kiri seriye. Nose Dani umaze igihe kingana iki utamubona? Shana. Ngo ucike nanyuze de passage ngo mba ko arimo hano ko namunaga iminsi ibiri yose ishize namubona cyahe byanyureye kabisa. Sawa rero. Ubwo nshaka kujya kuca wamanutse ahubwo mu kanya. Sawa. Sawa. Umva mbabwira rero mwa bakobwa mwe. Muzi ko mwaje mumeze. Mbazani wanjye ndabakira. Mwabuze ibwami no kukarubanda. None ndabereka uburyo mwashaka ifaranga mukigira zangwera. Uwo ni kukubwira cyangwa urabwira mugenzi wanjye? Koko wabonye pasi nako ejo bundi? Ya narayibonye. Wigiraga ngo iki? Ni umusaza, ni mubi. Wabonye amafaranga yaguhaye? Ya narayibonye. Nitwishyura Randiro dagiye kuduta hanze tuba turi he? Ariko mva nkubwire Jenny, weho ungeza. Ese nawe ndamuzanira umuntu ku munsi wa mbere ni umusaza, ku munsi wa kabiri ni mubi, ku munsi wa gatatu ni kagufi, ku munsi wa kane ni kare, agatsindwa nikabura n'ibyo kanenga ubundi waziremeye iwawe. Wabonye wa mutipa wari uri mu rwo nimugoroba? Tambwira ko yamwanze. Sha yamwanze ngo ni mugufira. Nyamara gukubisa inkoresha nibwo yamenya ko ari mugufi. Wigeze. Umva nkubwire Jenny, nafashe umwanzuro. Tuve hano tugera mu rugo uzinga utwawe umvira iwanjye. Ejo bundi muri passe ya nyiri mazu yange. Ubu inzu ntabwo tuba tuberamo umudiho. None agatsindwa shakabanye na Shanuzi wisadunda. Sha mwabanye utabikorera. Nafashe umwanzuro tuve hano uzinga umvira iwanjye. Muko uri isugi niyo mpamvu ibigutere byose. Ese kamaze nkwibarize uriko tukwishingiye kwene i Kigali tujye ko twishyuye tukaryama ari uko twishyuye. Se muko urumva kweri wowe twishingiye? Ese intara mu mujyi wa Kigali ufite akazi kazajya kwishyura buri kwezi, ukishyura inzu tubamo, ukishyura nibyo turya? Kweri tukimara kuva hano tugenda uzingazinga ibyawe uhita ugenda kuko ntabwo twishingiye. Ibintu byose mwavuze nabyumvise murekeraho. Ukundiriza kuki utajya imbaza impamvu yanzanye kwa Shana? Kuki utajya imbaza impamvu yatumye mva kwa Shana? Ahubwo ukihutira kumbwira ibyo bintu byose. Kumbe basi reka byose mbikubwire kugira unamenye ukuri kw'ibintu byose. Njyewe uko ndeba gutya ndi imfubyi. Nta babyeyi mfite. Natoraguwe n'umukecuru bitaga Eugenia, icyo gihe ngiye guhwana na mama, urumva? Arantoragura ndi uruhinja. Aranjyana arandera. Umuhungu we yari afite umuhungu w'ikinege. Nawe arangije amaze gukura aranshuka amfata ku ngufu, urumva? Nangiye gutekereza ko naba ntwite, nangiye kubikeka. Aranje arambeye cyangwa arankunda ngo ntugire ikibazo, ngo ndakujyana ngo nkugodeshereze inzu ngo ngushyiremo buri kimwe cyose ngo nta kintu na kimwe uzamburana, ambeshya ko nkunda akazamfasha. Kumbe yaranjyanye anjyana kwa Shana bari babipanze kugira ngo ajye angurishe ku bagabo kugira babone amafaranga. Urumva? Ngeze kwa Shana, Shana nawe akajya ashaka kungurisha. Ese ubaye iki? Wapi Dani? Ariko se wabaye iki uno munsi? Oya chérie, njyewe ibintu bimaze kuntera ubwoba. Ibiki se kandi? Oya, ibintu ntabwo nibishaka. Ibaze ariko nk'uwo mukecuru abimenye. Ah, mukecuru se arirwariye. Oya. Ashobora kuba adukeka. Buri munsi arabimbaza. Buri munsi. Hase umuntu ararembye urabona yabona uwo mwanya wo kudukeka. Ubundi ibintu twabyihoreye. Tubireke rwose ngiye ndumva tubyihorere. Ikindi Dan, siko ashobora kuba yaranteye inda. Ngo iki? Nshobora kuba ntwite. Wima! Nari ndimo kugitunganya. Mwese nashaka kujya kunzanira akaji. Ji, ntacyo wajya muri salo nkayikuzanirayo nta kibazo. Ese Jay, siko nibagiye kukubaza ubundi utambeshye ngeje ukuri uriya Dani mupfana iki? Uwo muri famiye. Uwo muri famiye? Kandi ejo bundi turi muri salo yarambwiye ngo uri inshuti ye. Yarakubeshye. None se wowe ukamwibariza nta yindi myenda ugira atari iyo ngiyo? Oya, ibyo bikanzu ni byo byonyine ugira nta yindi myenda ugeze ugura. Oya, ntabwo ikitwaye se. Ubu se ntabwo wumva bikubangamiye? Oya, nta kibazo. Yego ko. Reka ngushakire utwenda wumva uri fiti nawe. Sibyo? Bigiye gukomeza kuko uje ndabona ngiye ujije. Kamureberemo hano mu ivarisi. Ntabwo imyenda. Yambare uratumbuza aho uzi Shaja ni ukuri kw'Imana urimbwa uranampemukiye uzarinda upfa uri n'umuhemu. Nkubwire ikibazo mfite cya nyir'inzu umbeshye ngo amafaranga ndaje nyabone kuri mama aka kanya ndacyayitegereje uwo urambeshye ibishingwe ndi inkoko. Wow, you look so beautiful, Jane. Kumbe ni gutya usa. Ese umva ahubwo igira hino tuganire. Kuri kw'Imana urantunguye pe. Ahubwo nk'umutsego gato. Dore ariko niza wumva uri fit. Uzi ko biriya bikanzu bikuveteza? Kumbe ni uko usa. Ahubwo wumva nkubwira Jane ndumva icyaka kinyishe meze nabi. So ubonye nubwo duhahira kuri ya butike. Babona inyungu n'ebyiri, sibyo? Konje. Uwaryo wowe ujya unywa byeri? Oya, njye ntabwo nywa inzoga. Ubuso cy'umukobwa mwiza nkawe. Okay, akira noneho nawe ugure ikintu ushaka. Sawa. Wihute. Yego. Mbega wa mwana. Ndaje muri ibyo ngibyo. Allo? Wasala bimeze bite? Umva none umva nkubwire. Ase wikwihute ntabwo nakubeshya ahubwo umva nkubwire diru ya danje. Umva ya diru nari kukuzanira Jessica irahindutse. Cya Jessica none nasanze nta nubwo bikinavamo kiranasanze n'igisireye nta nubwo aka kanya byavamo ahubwo wumva nkubwire. Ceceka ubanze unyumve ariko wa salade. Umva nkubwire aka kanya mu rugo iwanjye mpafite umwana wa danje utikoraho, umva sinzi ukuntu nabikubwira. None ni wa mwana aka kanya uri waza ukanamubeshya ko wanamukunze, urumva ntabwo ibintu by'amafaranga bimenyereye. Ese wishyuye utaramubona? Oya umva ko umubwire. Ehe, ariko noneho wasala ubanze reka tumvikane. Bya bintu bya byo kuza byo kundya amafaranga akanya ndi bukwake. Ha, umva nkubwire. Oya, serious? Amafaranga nshaka uzana iri tubutse, umva ko umwana wanjye muzigo mfite aha na hano wawusanga. Deal done. Sawa. Kusigeni, ubu ko uranze umusho neza neza kwe. Uriyo ngiye ubushobozi mfite ngiye ibintu byinshi cyane. Bazuriya mukobwa mu baranga. Uriya namwindura ubuzima neza neza. Reba ibikoresho byose namuhaye. Nani ushobora guhindura ubuzima rwose kwa mwana mwiza. Ushyira fresheri gakwatsa. Kwa mwana mwiza nkakugira mushya rwose. Waretse kwigira umupfu rwose. Sibyo? Come on. Urashaka rwose reka ibintu byo kwivumbura rwose. La. Wahora se niki wangu? Urana umukobwa wanzaniye karufu wanzaniye? Nise aho kumbonyeje hanze arakaye ngiye. Uzi ibintu nkore? Amuje uwo mwana. Usara wabona ibyo bintu byawe. Wabona ibyo bindi byawe nakubwiye ngo urana umwana uri bubeshye urukundo uri mugenze gakeya. Hakuze utangira kuzana bya bindi byawe. Ntako nagize rwose. Namwemerera ibintu byose ko nzayimuha. Namwemerera ko nzamuhindura ubuzima. Mwemera ko ibikoresho byose nzabimuha ikintu byose azifuza. Ariko yanze yananigize umuntu w'ingufu rero wanze umukobwa w'ufu rwose. Ese umuntu ko nakubwiye ko unzana Jessica dora kuri hotel. Erega barane ibisirene no gushakira umwana mwiza. Witonda. Ntabyo umwana mwiza kabisa. None se ahubwo amafaranga ntakintu nsigira. Ngo iki? Ngese naga mpujeho ndabwose iki genda washijya. Ahubwo reka mfate imyenda nigendere. Wagenda ujye uzana abantu basobanutse bantu. Usara nibyo wowe nkoze. Maze kuvumbura ko ari imipango yose bari bapanze. Shana kagererwa nzanira ibintu by'ibigabo by'ibisaza binduta kambwira ngo nindyamane nabyo ngo kugira ngo tubone amafaranga. Akoje urabona kiri umwana wo gutubuga ariko ko. Ese urabona ino kigaruze bibamo gute ntubwo bujiji ufite bungana gutyo. Ejo bundi nguhereze prote ya wosalati kugira ngo nibonere amafaranga yo kwishyura ino nzu kubizara kandi kazingira. Stock yaranshiranye, facture z'amazi, edayeri mfite na priave. Warubizi? Ugusura ukumva ko ayo mafaranga ndi bakura he? Sundura ibyo kurya urusaho biri kuva. Ahubwo reka mwereke sibyo. Wowe reka muhamagare ndabizi uriya nimubwira ati wisubiyeho arataza yirukanka. Ubundi aze mukorane nibonere amafaranga nishyura inzu kuba bagiye kuna hanze mwana. Sibyo? Umva nkubwire. Wavuze witapagwe winyaguremo nakumvisha. Umva nkubwire. Ntabwo byashoboka urumva? Kiriya gishuka dadina ndakikurekeye. Nawe cyitwarire. Bari kubisaragiye di. Byanze nabwo akajya abyuka mu gitondo akanzanira amashuka barayemo ibintu byose amakariso ngo nyafure. Ubwo nawe byo byanze anje arambwira ngo nimfate utwanyi twose ngo mave ngo ntacyo mumariye aranyirukana. Ako se Jane ibintu usigaye warigize nibiki? Utinyuka ukampamagara kuri telefone umbwira ubusa? Umva biba ubwa mbere n'ubwa nyuma ntuzongere kumpamagara umbwira ibintu by'amafuti kuri nta soni. Nta soni ahubwo ari wowe. Nta soni wamvanye mu rugo unzanana mu nzu y'umugore wawe muza kuncuruza we nta soni. Ndetse abwiye ko ndindangiye. Umva nkubwire. Mpereza amafaranga wambwiye uzankodeshereza inzu ngende nyishe kimba warayibuze. Ikindi kandi nutayama ndasubira mu rugo ibyose byose bibwire mama urumva byose abimenye. Ndose niyo mpamvu usigaye unyubaka uko wishakiye ukambwira amafuti kuri telefone. Aha dangiza Imana ndakubonye. Nakwandikiye wanga kunsubiza ndaguhamagara ngo no kunyitaba umuraha ngaha muraho muratimaje mu nzu yanjye nishyura. Rero tutarinze gutinda mu magambo menshi mwembi rero mu minota itarenze 5 out.